Ese noneho kuva muri rwa rugo kwanza yino biri buze kuba byamushobokera, ko mubona ko noneho ahari bitazigera bishoboka ko yava muri rwa rugo, aho mubona ko Teta amwitambitse, ko mubona ko rwose Nzayino noneho abonye ibintu birenze, aho mubona ko abonye noneho ibintu bimuteye ubwoba, akaba yahise agwa no hasi? Ese rwa rugo azaba yaruvamo? Ese ibi bintu bizagenda bite? Wabona atazaguma muri rwa rugo ubuzima bwe bwose, ko tubona ko Teta adashaka ko ava muri rwa rugo, aho mubona ko hari ikintu kimuvuyemo kimeze nka skeleton gihise kijya mu kirere, Nzayino kigahita kimutera ubwoba, agahita agwa igihumure. Ese ubu ngubu murabona Nzayino kuva muri ruriya rugo bizamushobokera, cyangwa murabona ruriya rugo noneho azarugumamo kugeza ubuzima bwe bwose? Ese noneho ibi bintu bizagenda bite? Reka nsabe wowe ugeze kuri channel bwa mbere kuba wakanda subscribe, ugakora no kunzogera, kugira ngo tujye dukomeza kubana muri ibi biganiro gatanu kuri gatanu. Unatere comment utubwire icyo twahindura muri ibi biganiro kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza cyane. Uyu ni wa mwanya rero wo kuganira kuri filime yacu, tuganira ahantu igeze. Murabona ko igeze noneho ahantu haryoshe, aho mubona ko ibintu bitangiye kuba byaryoha. Ese ibi bintu murabona bizagenda bite? Nzayino ko yari ashaka kwitahira, ariko mukaba mubonye ibintu bimubayeho, mukabona ko Teta amwitambitse, akaba adashaka ko ava muri rwa rugo. Ese ibi bintu murabona bizagenda bite? Ese Nzayino azakomeza kuguma muri rwa rugo, urugo atemerewe kuba yajya gusenga kandi abikunda, urugo atemerewe kuba yasurwa? Murabona ko rwose Mitsutsu chéri we atemerewe kuba yamusura hariya muri ruriya rugo, kandi na Nzayino atemerewe kuba yasohoka ngo ajye kuba yamusura. Ese ibi bintu bizamugendekera bite, ko mubona ko rwose akomeje kugera ibibazo, aho mubona ko atemerewe kuba yasohoka muri ruriya rugo? Ese ibi bintu bizagenda bite, ko tubona ko noneho Teta amuteye ubwoba budasanzwe, aho mubona ko rwose ibintu noneho akoze bikomeye cyane, biteye n'ubwoba bukabije? Ese noneho Nzayino ibi bintu ari buze kuba yabyikuramo ate, ko tubona ko ibintu rwose Teta akoze ko bimuteye ubwoba bukabije? Ese azaguma muri ruriya rugo cyangwa bizagenda bite? Kiramani we rwose Teta akomeje kumufungirana, sinzi iyo yamufungiranye. Ese ibi bintu murabona bizagenda bite? Kiramani twari tuzi bwa mbere, murabona koko azongera kuba uko yari ameze ryari, ko mubona ko Teta umubiri we yawushizemo, yawigizemo imibiri ibiri, akaba Kiramani nawe mubona ko aba ari kumuhamagara ngo Teta? Ese Kiramani wa nyawe yaba yaramushize he? Kiramani wa wumvikanaga na Nzayino bakaba basenga, aho mubona ko rwose cya gihe mbere bari bafatanyije kuba barwanya Teta, ariko ubu ngubu murabona ko ubu ngubu Kiramani twari tuzi atariho ubu ngubu, ko tubona ko yabaye inganzwa uhari ubu ngubu, Teta akaba amubwiriye icyo ashaka cyose akakimukorera. Ese ibi bintu bizaba byaherera he, ko tubona ko rwose ibintu bikomeje kuba byagorana? Ese muratekereza ibintu bizagenda bite, ko tubona ko imbaraga za Sekibi zikomeje kuganza? Ese noneho izi mbaraga za Teta murabona zizagushwa n'iki? Ese ibi bintu bizagenda bite, ko tubona ko rwose na pasiteri izi mbaraga zamunaniye, we na aunty, ariko tubonye ko bashyiriye izindi mbaraga nshya, ko tubona ko biteguye kuba bagaruka muri runo rugo? Ese noneho bazaba bahusha izi mbaraga za Teta, babe batsinda ikibi, imbaraga z'Imana ziganze? Reka nshimire wowe twabanye muri iki kiganiro, ukaba wagikurikiranye gatanu kuri gatanu. Nsaba weho utigeze ukanda subscribe kuba wayikanda, kugira ngo tujye dukomeza kubana muri ibi biganiro, kugira ngo tujye dukomeza gusa kuba twasengura filime yacu. Ndabashimiye, ciao ciao.